Njyewe ubwanjye numvaga bitashoboka aho umugabo atari, ariko nasanze bishoboka. Yesu ashimwe cyane. Numvaga abana batakwiga, nkumva ntaho bazagera, ariko nasanze bishoboka. Yesu ashimwe cyane. Rero nakubwira ngo nawe wumve ko bishoboka, wumve yuko byose bihari, wumve yuko nubona amashuri imbere yawe, wumve yuko n'umugabo ahari, n'umugore ahari, wumve yuko n'ababyeyi bahari. Yesu ashimwe cyane. Ntangiye nshima Imana. Mbere yo gushima Imana, reka mbanze nivuga amazina yanjye. Nitwa Dusabe Juliet, ndi umudamu, ndubatse, mfite abana babiri. Ndashima Imana rero kubw'imirimo yayo, kubw'ibitangaza yankoreye. Ni ibitangaza bikomeye cyane, ni ibitangaza nabwira umuntu wese bikamwubaka. Yesu ashimwe cyane. Imana ni Imana ngari, ni Imana izi byose, ni Imana isobanukiwe buri muntu wese mu rugero rw'uko angana kose. Niyo mpamvu nshima Imana, nanjye mbabwira iby'Imana yakoze kugira ngo namwe mwumve ko Imana ari Imana. Imana imirimo yayo iratangaje, izi abato n'abakuru, izi abakuru n'abato, izi byose. Yesu ashimwe cyane, amena. Rero ndashima Imana ko yandinze mu buto bwanjye, ikandinda muri iyi myaka ngezemo. Ntacyo nayishinza, yangiriye neza, indindira abana, irandinda, iranshyigikira. Ibyo ndabishimira Imana. Rero wowe ushobora kuba uri aha uvuga uti: "Iherezo ryanjye ni irihe? Ese nzubaka nte? Ese nge nziga nte?" Ibyo byose Imana ni ibyayo, ni ukubiyiharira. Yesu ashimwe cyane. Ndabwira urubyiruko ruri aha, ndabwira se abamama bari aha n'abapapa, abantu bose bakomere ku Mana, bamenye ko Imana ariyo byose. Yesu ashimwe cyane. Imana yubakira abapfakazi, Imana yigisha imfubyi, Imana irinda abakobwa, ikarinda abahungu. Yesu ashimwe cyane. Iyo umuntu yubashye Imana, imukorera ubukwe, ikamwigisha, aho ashaka kugera akahagera. Yesu ashimwe cyane. Icyo umubyeyi atagukorera, icyo umuvandimwe atakora, Imana yo ijya igikora. Yesu ashimwe cyane, hareruya. Ndavuga Imana rero ko ari ngari, ubugari bwayo ni burebure, nta wabushobora. Ariko giye kuko yankoreye ibitangaza, niyo mpamvu nawe mbigukumbuza, wowe uri ahangaha, ngo umenye Imana. Mukobwa uri aho, umenye Imana. Muhungu uri aho, umenye Imana. Mugabo uri aho, umenye Imana. Yesu ashimwe cyane. Cyane cyane mbwire urubyiruko, Imana ni Imana. Imana iragushyigikira aho umubyeyi atari, Imana ikagushyigikira aho umuvandimwe atari, Imana iragushyigikira, ikagukorera ibitangaza, ikakwigisha ukarangiza amashuri, ukagera mu gihe cyo gushaka, ikakubakira. Ugiye uri umukobwa mwiza, ugiye ukunda Imana, ugiye wubaha Imana, ikaguha umugabo mwiza. Yesu ashimwe cyane. Rero ndashima Imana ko yandinze mu mibereho yanjye, yarandinze, inshyigikirira abana, irabigisha, bameze neza. Ndumva nshima Imana kandi nizeye n'igihe cyo aho kigereye n'imbere hari ikibindi izakora. Yesu ashimwe cyane, Yesu ahimbazwe, amena. Rero ndashima Imana muri ubwo buryo, kandi mbaha ubuhamya, nkomeza urubyiruko, nkomeza abakobwa n'abahungu, nkomeza abantu bashaka muri iki gihe kugira ngo Imana ibagirire neza. Ibyo mvuga nta wundi mbikuraho, nta n'undi wundi mbitoyaho wundi. Ndavuga ibyo niheraho, kuko Imana yarandinze, indinda aho ababyeyi batari, indinda aho umugabo atari, indinda aho imiryango itari. Niyo mpamvu mpagarara nshima Imana, nafite ubwoba, nafite rwose ikintu kintetereza na kimwe. Nanjye nakubwira nkawe uri aha ngaha wumva ubu buhamya, ukizera Imana, ukemera Imana mu bukobwa bwawe, ukiri inkumi ukagenda uvuga Imana wemye, nta bindi bikurangaza. Waba uri umusore, ukagenda uvuga Imana wumva ko byose ari yo ibifite mu biganza. Imana ifite byose: ifite abana, ifite amatungo, ifite amafaranga, ifite imodoka, ifite amazu meza. Ibyo rero ndabikumbuza nkamwe mukiri urubyiruko mukomeje kujya imbere. Ndabibwira abadamu bakiri batoya barimo kubaka amago: ni ugukomera, ni ukwihangana, ni ukwizera Imana, ahasigaye ibindi byose ikabikora. Yesu ashimwe cyane, amena. Rero nashimaga Imana, mbaha ubuhamya. Imana yarandinze. Nari umuntu uri aho wumva wenda nizereye mu mugabo, nizereye se mu miryango, ariko byose naje gusanga ari ubusa. Niyo mpamvu nanjye nkomeza abari hano mwese kugira ngo mumenye yuko byose Imana ariyo ibiri hejuru. Yesu ashimwe cyane. Imana iri hejuru ya byose, iri hejuru y'amafaranga, iri hejuru y'inka, iri hejuru byose. Iyo wizeye Imana nta kibura kuza. Yesu ashimwe cyane, amena. Rero navugaga mbaha ubuhamya, mbacira muri make ngo mwizere Imana, mwishingikirize ku Mana. Imiryango nizi izaba inyongera, abavandimwe nibaza n'inyongera, ariko byose ni Imana. Iyo yabiguhaye byose birashoboka. Yesu ashimwe cyane, amena. Byose birashoboka. Mube abakobwa beza, mwitonde, mutegereze Imana, yo irahari kubashyigikira. Mube abahungu beza, mwizere Imana ibashyigikire. Yesu ashimwe cyane, amena. Nta muntu ujya ukorera Imana ukorwa n'isoni. Njyewe ubwanjye numvaga bitashoboka aho umugabo atari, ariko nasanze bishoboka. Yesu ashimwe cyane. Numvaga abana batakwiga, nkumva ntaho bazagera, ariko nasanze bishoboka. Yesu ashimwe cyane. Rero nakubwira ngo nawe wumve ko bishoboka, wumve yuko byose bihari, wumve yuko nubona amashuri imbere yawe, wumve yuko n'umugabo ahari, wumve yuko n'umugore ahari, wumve yuko n'ababyeyi bahari. Yesu ashimwe cyane, amena. Iyo umuntu yizera Imana, agasenga Imana, akumva Imana yose ariyo byose, abishyize imbere y'Imana, nta na kimwe abura. Yesu ashimwe cyane, amena. Rero nababwiraga nk'abantu bari aha, bari muri iri teraniro, ngo mwizere Imana yo mu ijuru, nta kizayinanira. Yesu ashimwe cyane, amena. Kubaka ni ukwihangana, kwiga ni ukwihangana, ibintu byose ubicamo ari ukubera kwihangana. Yesu ashimwe cyane, amena. Rero mureke twihangane. Nababwiraga ijambo, nabahaga ubuhamya, ariko nshingiye mu kwihanganira byose. Yesu ashimwe cyane. Kandi ugashyiraho no kwizera, kandi ugashyiraho no gukunda. Yesu ashimwe cyane. Iyo ukunze Imana, ukunda n'abantu bayo. Yesu ahimbazwe. Ukunda Imana, ugakunda abantu bayo. Iyo wakunze abantu b'Imana, uraguka. Yesu ashimwe cyane, hareruya. Iyo wakunze abantu b'Imana, uraguka, kandi burya iyo wagutse nizo mbaraga zawe, nizo mbaraga uba ubona. Yesu ashimwe cyane, amena. Ni urukundo, ni ukwaguka, ni ukwizera, ni ukwihangana. Hasigaye ibindi byose Imana ikaba ibiri hejuru. Yesu ashimwe cyane. Ntuzafate Imana ngo uyirutishe ababyeyi. Ababyeyi bashobora kuvaho ugasigara. Ntuzafate Imana ngo uyirutishe urubyaro. Urubyaro rushobora guhagarara ugasigara. Ntuzafate Imana ngo uyirutishe amatungo. Amatungo ashobora gushira ariko ugasigara. Icyo Imana yakuvuzeho utarakigeraho, ntabwo ushobora kuva ku isi. Yesu ashimwe cyane. Kandi Imana niba yarakuvuzeho ngo uzabaho, uzabaho. Imana niba yaravuze ngo uzakira, uzakira. Imana niba yaravuze ngo uzatunga, uzatunga. Byose ni Imana yo mu ijuru ibigena. Yesu ashimwe cyane. Rero nababwiraga mbakomeza ngo mwihangane, mwizere Imana, mukunde Imana, hanyuma nanone nimuyikunda Imana, nayo izabakundisha abantu bayo. Yesu ashimwe cyane. Nabayeho kubera kwizera Imana, mbaho kwihangana. Imana mbona impaye abavandimwe, Imana impa imiryango, Imana inkuriza abana baba beza, bariga, bameze neza. Mfite n'icyizere imbere hazaza ko bazanasoza, ibindi bihe nabyo Imana yabateguriye bikazabageraho. Yesu ashimwe cyane. Twizera ibihe by'Imana, ntabwo twizera ibihe by'imizimu y'inyuma, ntabwo twizera ibihe byo mu miryango. Twizera Imana yo mu ijuru ko ariyo ifite iherezo ry'umuntu ku bugingo bwe. Yesu ashimwe cyane. Rero ni ukuri, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Nashimaga Imana nshishamo mbaha n'ubuhamya buke buke. Rero nashimaga Imana iby'ibyo yankoreye, yarandinze. Uko ndi uku mundeba, numva nta soni binteye, numva nta pfunwe mfite, kuko nzi ko Imana yo mu ijuru ariyo iri hejuru ya byose. Yesu ashimwe cyane, amena. Imana yankuye mu icumbi, Imana yampaye agakiza, Imana yampaye abana, rwose ndabishimira. Imana yampaye ibyo yumva yari ikwiye kumpa. Yesu ashimwe cyane. Kandi ndumva nkifite icyizere ko hari ibindi izampa kubw'ububasha bwayo, atari agahato, atari ukuyitegeka. Imana ifite ibyo yanteguriye, kandi ndabyizeye, kandi ndabitegereje. Yesu ashimwe cyane. Nanjye nasoza nkubwira ngo tegereza mukobwa, tegereza mugabo uri hano, tegereza mubyeyi uri hano, tegereza mwana uri aho udafite uko bimeze, wumva bitazashoboka. Ihangane, tegereza Imana yonyine ariyo ushyira imbere yawe, ibindi Imana izabikora. Yesu abahe umugisha.